Pro, niwe ndi kubona ukomeza ibintu, sibyo? Mwaje tugasangira hariya, nimushaka ni baby Niba ashaka mutahana ko turatahana. Mujya gusangira, nimugenda ugiye, ntabwo wanyura. Nimushaka ni baby mutahana turatahana, njye ndi tayari, ndava irembo. Kandi mbona uri umugore. Umugore se, umugore, ariko ibyo ngibyo bivuze Isi igiye Nibyo, nta kintu kuzarimba. bitwaye. Reba ukuntu ungana, ngo twe ngo turatana nawe. Ngana gute? Kuko ndi munini? Ni babiri. Kuko ndi munini? Utanga amafaranga. Nese ubu ngubu murabona mbarusha imyaka? Ungana nka kiro 100 bapakiyemo ibirayi. Nta kibazo, abo nibo baryoshye rero. Utanga Nibo bameze amafaranga. neza. Utanga amafaranga. Yego komanda. Kano Ese kabari sinzi urumva amagambo. twararana koko se ngo amafaranga? Ni ukuri, ndaguha amafaranga. Sigara inzoga zawe. Ariko Uraje? Dani, Uraje? Sigara inzoga zawe. Usigaye uri imbwa gutya. Amafaranga, wabonye ifaranga wowe? Nkeneye kwishyura inzu. Bwatunga ukagenda. Nkeneye kwishyura inzu, wowe ngo amafaranga. Rekana nawe. Umuntu uza ko yirirwa yibindura kuri bwa buntu katanamuha n'amafaranga. Aka tukajyana. Umuntu yirirwa yibindura kuri bwa bukobwa butamuha n'amafaranga, none mbonye umuntu wampa amafaranga nkanamwibirinduraho. Ese kuri kwangiza umwuka wawe? Imbwa aba ari imbwa koko, urokugurirwa n'abagore. Nta kibazo. Karindagira wa gihwinini. Hanze. Umusaza. Yo. Ariko kutanywa genda wumva kuba wanguriye, buriya nta kintu kiryoha nk'inzoga y'insengerano. Insengerano iraryoha, nubwo nanywa inzoga nkaba ninywera agafanta. Oya, ngo ngomba kukugura kuko uri umucamba wanjye. Koza hano. Kuva kera twigana. Ariko ikibazo ni kimwe. No mu kazi turakorana. Ikibazo ni kimwe. Ushaka kugura umuntu inzoga z'50,000, ariko ntiwayamuha kubera iki kwera? Yabikora. Wowe niwanamara 10,000 ngo ujye kwishyura inzu, dore irangire, ariko amayoga baguze hano twanyweye. Ikibazo, amafaranga amaze kunshirana, ntabwo Gushira yagwaye. Kuva kera turagenda ukangura ibiryo 50,000, uri kumva, ariko ntiwayama mu ntoki kubera iki? Buriya niba ari ikintu cya mbere cyoroshye ni ukugura inzoga, ariko gutanga amafaranga gutya mu ntoki. Ndanywa inzoga, ndanywa fanta, upfa kuba wanguye gusa. Iyo unywa ibintu birahari. Erega kunywa cyane ni ukwirengagiza ubukene ufite. No. Ni ukwirengagiza ubukene. Wibagirwa depression. Waba ukeneye no kwishyura radiyo, wajya kunywa gusa yasanga wasitse ukaba wanamumena umutwe. Ngiye buriya nubwo nywa inzoga mpanga n'imishinga wa muntu we. Ni uko ufite amafaranga. Uzamaze gutama inzoga mpanga n'imishinga nka Ni uko miliyoni. ufite amafaranga, njya no gutahira bungurira nkasiga. Ariko mura nawe bizagenda neza, Imana ni ikora byose. Gusa twe tuzi ko tuzagera. Inzoga zo natazi ubisize no kubifata kugira ngo mu kanwa hahumure, ubundi mpite ntaha. Naguciye. Hello guys. Mawija waruje kutwishyuza ni nini y'akabari? Mabuja ninde? Ni wowe. Ndikoreka. Ah. Twinywera hariya kuri kariya gatafuri. Nawe uri kunywa? Bimeze gute? Yesu we, imeze neza. Bimeze neza. Tumeze neza, nako turi kwita. Ko mutari kumwe n'abakobwa se, bimeze gute? Ah, uyu mushuti wanjye uri kungurira agakunda abakobwa. Ubundi hari indirimbo ivuga ngo inzoga ni baby. Oya, twe twikunda inzoga. Inyoto ni ibyana. Ibintu by'abakobwa bireka. Ariko njyewe hari igihe nkunda n'udukobwa rimwe na rimwe. Mwese mwaje tukajya gusangira hariya mukanjoyininga, ko nanjye mfite irungu. Mushuti wanjye se ko yemera aba afite ngo ibifaranga ngo yagura? Gusa ufite amafaranga we yatugurira. Bro, ni kuko Imana amafaranga njye noneho ni nk'inda ku mukingo, mwaje nkabagurira, sibyo? Wagereza tukazinywa. Wagira amafaranga. Wagereza tukazinywa. Wagira amafaranga aruta aya ngaya. None se ugurira abantu gusa cyangwa ushobora no guta? Ahubwo cyangwa Oya, aha ubwo zasinyutse ibuye, ahubwo wuzi ubwenge, ariko uyu nguyu ari we muto nkaba numva azi ubwenge. Oya, ubwenge buriya ntibigendera ku gihagararo, ubugabo si ubutumba. Okay, se waje tukajya Ahubwo umugabo gusangira. munini ubona atumbaraye, hari igihe mu imbere aba ari ikibi, ukabona umugabo angana n'uyu nguyu, ariko mo imbere wenda ubwenge Umva, ni zeru. Bro, niwe ndi kubona ukomeza ibintu, sibyo? Mwaje tugasangira hariya, nimushaka ni baby Niba ashaka mutahana ko turatahana. mujya gusangira, nimugenda ugiye, ntabwo wanyura. Nimushaka ni baby mutahana turatahana, njye ndi tayari, ndava irembo. Kandi mbona uri umugore. Umugore se, umugore, ariko ibyo ngibyo bivuze? Isi igiye Nibyo, nta kintu kuzarimba. bitwaye. Reba ukuntu ungana, ngo twe ngo turatana nawe. Ngana gute? Kuko ndi munini? Ni babiri. Kuko ndi munini? Utanga amafaranga. Nese ubu ngubu murabona mbarusha imyaka? Ungana nka kiro 100 bapakiyemo ibirayi. Nta kibazo, abo nibo baryoshye rero. Utanga Nibo bameze amafaranga. neza. Utanga amafaranga. Yego komanda. Kano Ese kabari sinzi urumva amagambo. twararana koko se ngo amafaranga? Ni ukuri, ndaguha amafaranga. Sigara inzoga zawe. Ariko Uraje? Dani, Uraje? Sigara inzoga zawe. Usigaye uri imbwa gutya. Amafaranga, wabonye ifaranga wowe? Nkeneye kwishyura inzu. Bwatunga ukagenda. Nkeneye kwishyura inzu, wowe ngo amafaranga. Rekana nawe. Umuntu uza ko yirirwa yibindura kuri bwa buntu katanamuha n'amafaranga. Aka tukajyana. Umuntu yirirwa yibirindura ku bwa bukobwa butamana amafaranga, none mbonye umuntu wampa amafaranga nkanamwibirinduraho. Ese kuri kwangiza umwuka wawe? Imbwa aba ari imbwa koko, uri kugurirwa n'abagore. Nta kibazo. Ukarindagira wajya wininiwe. Buriya rero si aho nkuye ibihungu bishuti byacu cyakugura inzoga z'100,000, ariko nticyagura na tumwe. N'abakobwa niko bigenda, cyangwa kikamugura amayoga kikamwicundeba hejuru agataha, ahubwo agataha ari gutesha imitwe iwabo. Cheers. Ngira akantu mubwira. Gusa ikintu ntakora kunywa amayoga, amayoga yo yarananiye. Izi ndazikugura nishaka ngure 70. Mureba Zari se. ikibazo cyangwa kintu nta kibazo mfite. None se? None se ako akuze ubwenge, uzi kurusha mukuru wawe ubwenge? Ubundi uriya ni mukuru wawe. Oya, uriya ni umugaramfure ujya kunamo ufite amafaranga, buriya ni umukire, ntabwo ubonye ko yari afite 200,000 ku Reka, mufuka. reka, reka. Ibyo reka tubireke. Ariko ni igihugu nini, nta bwenge gifite. Umva se shidi, buriya se ubuze akantu karenze se? Nitugera mu rugo ndakwitaho, ariko nubona nyine keya naguhaye, nyine serivisi naguhaye irenze, nizere ko tuzagumana, uzajya ugaruka buri munsi. Wow, noneho tugiye kunywa, niba ushaka bwire buke. Nari nagize irungu ndi njyenyine. Iyo mpuye rero n'umumawuja nkawe wiyubashye ufite urutako rwiza, muririmbira akaririmbo. Usanga ukundana n'abagore. Njyewe oya, ntabwo nkundana n'abagore. Wese uri umugore, uba akakanyira umukobwa, uba akakanyira umukobwa. Nyine umva, ubundi n'abakobwa bose ni abagore, ubundi se baba batandukanye n'abagore? Ahubwo umva ikintu ahubwo hari ngiye igihe usanga kukubwira. N'igikobwa aricyo kinini kurusha n'ikigore. Ay, ah, miseshoni ntabwo nari ndi kubyumva. Okay, wowe humura, urumva nzajya gukora utuntu udushya gusa, udushya gusa. Mwishyurire inzu. Ukuntu ngurire dushatse n'utwenda. tumeze gutya. Tuba twita Miami, nyukunda. Uradukunda? Kubi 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 kubi. Okay, noneho ndaguha amafaranga, uzagura akandi gashyashya. Wirukanye umwijima, umucyo utahe mu mutima wanjye, uragaho uragaho ruri mutijima, inseko ya wiragaho rikeye, izuba ryanjye wa uragaho uragaho ruri mutijima, inseko yawe iragaho rikeye. Uva sereve sereve. Atuzana Zana Oya! kandi nkaka. Ah, iyi ngiyi irampaza, ibindi babimpamo amafaranga. Eh, Sinkunda no kunywa cyane. Reka nkubwire, ariko ubundi witwa nde? Njyewe. Ntabwo swe sinkubaze. Njye nitwa Dani, reka nkubwire, nakubeshye, kuva umugabo wanjye yapfa, nari mfite umugabo arapfa, nibwo nongeye kwishima. Nibwo wongeye kwishima. Ndaguha buri kintu cyose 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 kibaho. Yo. Icyo ndi bukwime sinzakigira muri ino ziri munsi y'ijuru. Mama, Buriya ntitugira mu uranejeje. rugo nimba Sha. ufite gitari mu rugo? Yo, Ufite sha. gitari mu rugo? Ufite gitari mu rugo? Nayo mfite, ariko hari umuhungu duturanye nayo. Wawe njyewe buriya nzi no gucuranga igisoro. Yo, wa ariko uri na keza wa. Oya. Cyari gato, urakamejyemeje. Ibyo bwiza byo urabibona tugeze hahandi. Igo. Urabibona tugeze hahandi. Mwana, ahubwo se uwagenda? Oya, uretse gato. Tubwire seriveri hirya yitwara. Inya itwara, ariko uretse tumaze tunywemo gato twanagana tukanamenyana. Hari igihe twava aha ngaha utazi na background yanjye. Uzi uko meze njyewe? Si ibyo birandeba, icyo nshaka ni uko unkorera serivisi fresh, nanjye nkagukorera serivisi uko ibya background yawe Abantu nushaka nkamwe uri icyo imfubyi mbakundira nari icyo mbakundira nzakubera mama. Oya. Nimba nawe Abantu nkamwe mukunda uturimbo twa burakeye, kandi natwe nyanjye nitwo nkunda, ngo abihe ibyo kukujinyora bitwaje ko nzabatonesha n'ibitondo barakererewe, uwo nkunda ni wowe gusa urabaruta, ubarusha inzobe ikeye, ubwiza bwawe nabwo nkaburata, codamarara mwana nkunda ntibakureke. Urakoze, urakabyara, urakabaho, Imana izaguha ibitsina byombi. Oya, winshimira, njye nsanzwe ngurira abantu. Nari naheze ku gasima ndi kuvuga ati basi n'uwama nkasomaho rimwe, akizi zirabaye. Dore umukire. Ngo ngende umwana mwiza. Ubundi se ubahe mani? Hariya Kacyiru. Ugasanga bya Damascene muri karitsiye ebyiri ngo ndagura. Ahubwo Ndagura. buriya reka nkwereke, nabonye ufite inzara, ndana bino 500. N'amafaranga wa Uze kuza kuryamo nka kamera yanjye. Asante, ni ukuri Imana iguhe umugisha. Njye nta mutima mubi wanjye. Uhora inaha? Nkunda kuhaza. Ukunda kwaza, ariko ntabwo wari uba inaha, ntabwo wari uhasanga. Sha, urasa nk'umuntu utari uw'inaha. Ibitekerezo Wowe bijyanye. Wowe nta kibazo. Nta kibazo. Amafaranga ko ahari. Inyana y'imbwa nyizane nyikurire, birangire ijyanye n'umugore. 80,000 byose ntabwo nabyishyura. Reka iyi mbwa yaje kuvumba ahangaha nyisige, nyibeshye ko ngiye kunyara, irayishyura yose. 1000. Umva, ngiye kunyara, wewe unywa n'iyi mitsingi, dore ngiyi, ndaje. Oya, ntacyo, surahita ugaruka. Usijare. Unyare neza, ntacyo, ntaribi, unyare izishira. Noneho kugira ngo nkwemeze, mfite e. Dani, nkwemereye imodoka kuwa gatandatu. Turi kuwa kangahe? Turi kuwa mbere. Kuwa gatandatu nkwemereye imodoka. Ubuzima bwanjye bugiye guhinduka kubera ko nzi kuririmba neza. Niba udahinduka bubi, burahinduka bwiza. Wiriwe. Oya, ni yanjye, ntugire ikibazo. Ejo niwe wishyura, yansohoka. Washyizemo na ya nkoko? Oh, ngiyi byose ngiyi. Wow, utu nta kibazo, nta kibazo. Ah, umva. Karameli. Umva sister. Oui. Mbwira code. Iya telefone iri he? Telefone nayikubikiyemo hano. Eh. Nari navuze ni mabuja adasinda kuko ari kunywa amayoga. Njye ntabwo nsinda. Ntabwo usinda. Rero abantu batanywa inzoga muba muzi ngo umuntu nanywa Oya, utugeri dutatu tune. Impamvu uba washyizemo, uba wanyweye inzoga, ni ukugira ngo nijya gukora ibintu uba washyizemo Bambwira code, chérie. Agakoni ngo gatume Yishyure. wiyongera muri mudu. Ushyiremo n'ayo mafaranga, umeshyiremo code. Dushyiremo arenzeho, wowe utagira ngo mabuja yasinze. Hari ukuntu abaseriveri agira ngo mabuja ngo yasinze, agashyiramo menshi. Oya, tip Ninjye urashyiramo momo pin. Akana keza. Ninjye urashyiramo momo pin, wowe mbwira momo pin ari njye uyishyiramo. Akana gafite urukundo, kadafite uburyarya, kadafite ubujura. Ibyanjye byose nzabigura. Ariko Mana, oya, reka shyiramo code zirayindi. Utibeshye ukayayobya. Mukandayisenga. Utagira ngo ni code yawe nshaka. Mukandayisenga. Kangira gutya, utagira ngo ni code yawe nshaka kureba mabuja. Wawe yaje. Oya, code wikwihisha, ariko code si Ah, okay. nta kibazo. Ahubwo se niki cyanjye utari bumenye? Asante. Yego. Umuntu uramenye. Mwakoze, mwatwakiriye neza. Yego, murakoze. Ubu nimenya ibintu byawe wambariyeho, hari ikindi kiraba Tugende. gisigaye. Tugende, sibyo? Mbabara, tugende. Dore ni no ku kabeho, ariko none umfumbate neza, ndaguha n'agatip nubikora neza. Ariko nta mugabo ugira? Ariko nakubwiye ko yapfuye, ntabwo nabikubwiye? Nta mugabo ugira? Winyibutsa sha, umugabo wanjye twarakundanaga, ariko ubu ngo wemeye basi wajya mu cyimbo cy'ukambera umugabo. Niyo utahaba, sibyo? Ako ukajya ushyikira aho nashyikira, ukanshimira aho nabasha kugera, sibyo? Wowe Ariko uri akana keza. Tugende ariko Waneye emotion, man. Tugende. Inshuti yanjye. Tugende. Kano kareshya, uri keza. Oya, murakoze. Boss, mwiriwe. Ya. Kubera iki? Ntabwo boss ahari. Boss niwe mpasanze, niwe uhari. Oya. Boss arambwiye ngo si wowe urishyura. Boss ambwiye ko ari urishyura. Uwuhe? Uwo mwari muri kumwe. Oya da. Yanguriye. Nta mikino iri hano. Oya da. Urakase. Yakuguriye iki? Uzi kuri gusa. Ishyura hano, nta mikino ndimo hano. Akira nawe, ntabwo ahari, yagiye kunyara. Ariko uri kunsetsa, nakubonye sha. Ah. Manager. Oya da. Nyine yambwiye ko agiye kunyara, araje ahita. Reka imikino. Boss yagiye kunyara, araje, ibi byose ahita abyishyura byose. Hari n'inkoko yakoresheje. Wanyana y'imbwa we, boss ninde? Eh? Boss ninde? We wasereka. Kandi boss araje ambwiye Siyambaye yuko icyumweru se ntabwo mubonye? Kandi Ako sinazibahereye yo mumaze gusinda mutangira. Sinazibahereye Haguruka. hano. Vuba vuba, haguruka, haguruka vuba, ntabwo wumva? Nyine Haguruka. twagiye ku neza, twagiye. Haguruka vuba vuba, haguruka. Twagiye, twagiye, twagiye.